cyo guhesha icyubahiro cyane na mbere abajije genocide avuga ko kuri generation yacu abenshi nta bari bataravuka ariko kwitabira ibikorwa nk'ibi ngibi kwifatanya n'ababuza babo muri muri genocide yakorewe abatutsi kuri twebwe ni igikorwa gikomeye kandi kumva ko ruguha agaciro abazi genocide ni igihe cyo kumenya amateka byisumbuyeho ni igihe cyo kumenya uko genocide yaje abayikoze aho amacakubiri yavuye ariko kandi bikatwigisha wenda kuvuga ko turi umwe turi abanyarwanda twese tukamagana amacakubiri nk'abakinnyi b'umupira w'amaguru bagomba kubimenya kuko bamwe muri bo bavutse nyuma ya genocide bagomba kubimenya bakamenya n'uruhare rwabo kubera yuko umusportif aba afite uruhare rukomeye ko kuba yahindura amateka akoresheje sport akaba yashobora kwihanganisha abantu bityo akabanisha n'abantu neza ku buryo amahano yagwiriye u Rwanda azashobora kongera kubaho ukundi biciye mu nzira ya sport nk'urubyiruko bidusigira ni ukugira ubumwe tukabana hamwe sidukora nyine nk'ibyo urubyiruko rwashize rwakoze kubera ko ntago byari byiza koko hari indi shusho byasigiye igihugu cyacu so nk'urubyiruko rwa none ahangaha twumva twagira ubumwe tugakundana igikorwa cyo kwibuka mu by'ukuri byagiduha ishusho y'uko iyo tukijemo duhora tuzirikana abasiporutifu bagiye kuko nka rero siporo yatakarijemo ingeri nyinshi yaba abakinnyi n'abafana yewe ngira ngo urabyibuka nk'uko amateka abigaragaza hari urwego yari iriho hari aho yari igeze mu mikino hari amakipe akomeye yari igezeho ariko nayo genocide yabaye nk'iyisenya itangira bushyashya mu by'ukuri rero ntabwo yabura kwibuka kugira ngo abasore dufite bashyashya abafana bahari bavutse nyuma ya genocide bahore bamenya aya mateka bayasobanurirwa kugira ngo ibi bitazongera kubaho ukundi kuko genocide igihugu cyarahombye muri rusange iyo siporo irahomba isa nk'iyisenyutse bisaba ko yongera gutangira bushyashya kuko reka ko n'urwego yari iriho ubona ko kugeza ubu itarasubira mu murongo nk'aho yari message ya mbere ni ukuvuga ngo icya mbere ni ukubabwira ngo bakomeza gukomera kubera yuko turi bato ariko ntituri gito ni ukuvuga ngo nibakomera byose tuzabigeraho kubera ko turabishoboye kandi turishoboye ubutumwa twabagenera ni uko bagomba gukomera ntibatekereze ku byabaye gusa bagaharanira kwiyubaka no kwigira kandi bakamenya ko batari bonyine igihugu kirabatekereza bari inyuma ndetse kandi bagaharanira ko bataguma mu gahinda k'ibyabaye kuko icyo gihe ugumye mu gahinda k'ibyabaye uriya n'umuntu waba yarabikoze waba uri kumuha yaba mbese intego ze abona ko yazigezeho bivuze ngo rero bisaba ko wiyubaka ukareba ibiri imbere kandi ukanatoza n'abana babyiruka gukora cyane kugira ngo bazibe icyuho cy'abagiye.